Bakunzi ba Haleluya Amina TV, turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Twongeye kubashimira uburyo mudukurikirana ndetse no kutugira inama, ndetse rimwe na rimwe kutuzigira mu ibanga. Ndagira ngo nongere mbabwire ko nk'uko mwabidusabye, Haleluya Amina TV twongeye kuyisubiza amazina yayo, ariko hakavaho one cyangwa se TV one cyangwa se iya mbere. Ni Haleluya Amina TV gusa. Nk'uko mwabidusabye rero twarabikoze. Gusa ibiganiro byayo byo biracyakomeje, bishingiye ku ijambo ry'Imana, bishingiye ku bitekerezo byateza umukristo cyangwa se umugenzi ujya mu ijuru imbere. Ibyo biganiro byo birakomeje gatanu kuri gatanu. Mwebwe mukomeze mukore subscribe kugira ngo videwo yose tuzajya dushyiraho ijye ihita ibageraho. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza.